uwa mbere nashakaga kumuhobera
نيو عمل نوفل شاكا كوزا هو بيراني جيراي إمام نو كنا تكيري جلو يام وينا تكيري زاجة شلو يام وينا هاري بيچو يام جي ناكي مرا ناري منين ندي واهي وكيران أفهم إجراشا كي بيهانجا نبجاما كمونا بغوري أباسي يريكا akagera ku rwego yumva ko nange yanyiyereka ibyo bitekereje bitamamanya na Pawulo wavuze ngo ndashimira Yesu uwatekereje ko n'uwo kwize akangabira umurimo nkaba n'umwana we mu rugo nkaba ni n'umukozi we ngo aho yari ahagaze ntahagara ubutuma zigiye duhagaze aho Yesu yari kuba ahagaze aduhagarariye iburyo bwa se adusengera anatuburanira umurezi aracaturega aha aravuga ati urugamba rwahari iburyo bwa data urundeke nzabavugira nimara mbasengere aha ntawusanduraho ngo agire ibyo abarega cyangwa ngo abatandukanye na data ariko namwe rero muhahagarare muvuge ibyo nari kuvuga nicyo gituma iyo ngiye kuvuga ubutumwa iteka rwose yongeza mbwira Yesu uti mbabarira muvuge nk'aho ari wowe wari kuvuga rwose ibyo wari kuvuga nicyo gituma nkunda kuvuga Yesu rwose birenze ni nacyo muri bimwe mu birango bya bitazi mugabo ukunda guhamya Yesu n'imbaraga ze zose kandi wumva afite fiyeri wumva abyishimiye rwose hari abantu bakorera imana by'ukuri ukabona arabikora ariko bagasa nkaho iyo bageze wenda mu batayikorera babona bameze ukuntu bagasa nkaho babyihangana cyane banabije ariko ni igitangaza umugabo wo guhishwa ni Yesu bazakubwira abagabo bo guhisha numva ruvuge ko Yesu ari umugabo wo guhisha nzamuvuga muri uyu muvuga ugaramye ku buriri niba umodoka muvuge ntihembe haba n'umwe wanterera mu nama yarabye navuga ngo Yesu ni umwami wa bombe umugabo uzura ntabwo uzura yamereka se yari izuba icyo gihe rero nasengaga navuga ati niba nyemerera uwa kabiri uzahobera wiwe ni Pawulo ni Pawulo kabisa numvaga nawe nzamuhobera kubera iki kubera umurimo yakoze niba ubutumwa bwiza bwaragize imbaraga mu banyamahanga ubutumwa bwiza bukagira imbaraga mu Rwanda ubutumwa bwiza bukagira imbaraga muri Afurika nicyo Pawulo yakoze rwo ndirata Yesu ariko na Pawulo yakoze ikintu gikomeye uzi ko izindi ntumwa cumi n'ebyiri Yesu yazivuye toke ahasigaye bahaye imbaraga izari zigirwa namwe ndazibahaye mugende muhindure abantu bagahita bajya iwabo mu Bayuda gusa Pawulo se nyuma yabo wabahiga gutara nabaye n'intumwa akaza kuba intumwa kuko bigizwe na Yesu nyuma ahita arabangoke mati wa yewe ngiye mu banyamahanga nibo ngiye kubwira ubutumwa anavuga ijambo rikomeye yuzuzanye na Yohana Yohana ni wese yandika ngo yaje kube ariko abandi bagira gute ntibamwemere ngo nyamara bamwemere icyo gihe bose abo bandi bamwemeye ni bande ni abanyamahanga batari bari muri gahunda aha Pawulo rero bajya kubyandika mu Baroma cumi na rimwe aravuga ati rero abanyamahanga ndabasabye we muzirikane icyo mwahawe mukigundire mugikomere ku mana yawe mwabanyekane icyo mwabwiwe n'aba bagabo b'Imana
kwizera muzahwanirwa kuri Elayo yikurweho nimba Imana yarahwanuye amashami y'akavukire ikayaca kuri Elayo ari nyina abo ni Abisirayeli ngo mwebwe nimutakomeza kwizera muzakuzwa ni aha ngarageza rwango muzi ko mwameze kuri Elayo itari ya muri kigurukizi umunzenze wo ku gasozi mumera kuri Elayo mutari Elayo ngo ariko kubera umuntu w'imbabazi za Kristo ngo mwafasheho mwarameze ayayayayayayaya biri kwemere ngo warameze warafashe aho mwafashe ntawahambura haba inkota ni iki nayigwaho mbifashe arama kwize kutize niko kwatumye bariya bashoborwaho bavaho ngo kwize Kristo niko kwatumye muterwaho murahamera kandi hatarahandi ariko niba nagaruka ntibazadukura aha ngo ubwo bahigeze deja twarahameze twamaze kuhafata nibaza bazabashakira ahandi ariko ha ni muri gakondo yacu muri yesu ariko mana yanjye koko mukubwira isengesho yasenze riri mu bafilipi aho yavuze ngo muneke ndi muri we ndafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ngaho ufite ukusanwa no kwizera nde ngaka kandi garura amakuru uboneke ndi muri yesu imbere hatagikora ibyanjye hasigaye hakurya kristo warangize ikintu ndamukundi umugabo wirase akirata ibyo yahombye abandi bakozi b'imana bose ku isi uzabakurikira birata ibyo bungutse naho Pawulo yirata ibyo yahombye igitanga hari uwo twigeze kunakubwiriza hamwe tugombe rero turabona ubwo butumwa bubiri aba ari bo bahambere yawe ndavuga ati umuriro uratse no muri kose amara iminota 15 ntayabwiriza avuga umugore we amara iminota 5 ayabwira inkweto ze aho zaguye mu Butaliyani niba ngo ari no mu Bufaransa ntahere amara iyindi minota aha yavuga amamodoka ye n'ay'umugore ndavuga ati kuba mvuga urabifite kurema iby'inaha warabihawe rwose ndavuga ati ubu se ndavuga iki inyuma y'umuga ibyo ntabifite kuri rwose tukuye uwo mugore ndamufite wanasanga uwanjye anarutuwe ariko nyine ntasihuse umuntu uba ufite imbaraga zo kumuvuga iyo utazagibuka no kuvuga izina rye zamuye ayo mamana Pawulo mukundira kwirata ibyo yahombye ikizakubwira abagabo b'imana badasanzwe bahuye na kristo bashobora gutangira neza bagasoza neza n'abagabo birata impamvu za yesu imibabaro yasigaye itarugezeho izaba basomye Pawulo nahari niwe mvuga abandi bakizwa bose abakizwa bababwira urupfu bamera amahoro bashaka kuvuga ngo baje kuba yesu niwe muntu yahuye na yesu akuzura ubwiza bw'imana akagera ku rwego asigara asengera gupfa wabona umuntu usengera nari kumufiteho kuri famiye yarapfuye mu byumweru biba n'ibingari bishize twarakubita nyina y'ubundiya ubwo dukubita rero imitwaro yambaye mu gusenga naruguru n'imyaka ufite oya mwana ngo se usengera abantu ngo bagakira ntukagenda utazengurukare ugahagarika ugatuza ngo
telefone Yesu sayo na bigenze mana ngendera abantu
hari n'abanyabona bamesa amababa n'ibikomango tatashi kiyabumba ngo ni igitangaza rakugendurire afite agatorero kamabusa mubiri abandi bafite amatorero atabarika ariko baritaba amatelefone barahatumirwa bakitaba wabire ngiki ikintu namushimye byakivuga n'umunambi iyo twabiga bashumba hanyuma Yesu murambwira ko abakristo bamuterefona bakamugu ahubwo ntibaza barigana ko mumuterefona niwe wanjye abaterefona Yesu Kristo hari umusore twahuye inama y'abaposita babwira tugiye gukurikiza umuvuduko muke dufite ntiyabisenga ijoro ari gusenga ryari ryumvirwa nari gusaba imana ikagarura pahoro wenyine kuri uyu mugi intumwa zose zikuri ko zose ikazitwara ikazitwara ndibizera ko pahoro wenyine uyu mugi yawemeza Yesu Kristo neza gukoresha igihe neza icyo ndagishimira kano ni kuba igihe cye agikoresha neza cya kabiri agiye mu kivuga guca bugufi turabizi umunsi umwe narabivuze turi mu nama kanoni ya tuwani, yabi miaka, yaba experience, yabi wiki, buki, bita kunda. Mwaje kumuga fashiza ya mwani mkwa mwuse. Arafu ya kwenye na zatera mwuruwe. Yarafu ya mwani mwuni, mwani ibari kwa turebe na mwame, umezeneza, tamani mara mwuse. Aha buriya by'ukuri uko umuntu ameze buri gihe iteka niko mu bya Yesu bimeze iteka mu bya Yesu uwo ubona ntacyo washobora ukabona ntacyo wakora abandi bakagutangarira nawe ubwo bitangarira ko ntacyo wakoze niko bimeze umuntu akaba agapfa yumva atarabishobora nk'uko iby'Imana ntawabimara ibigari cyane akandi kantu kantangaje kakoze ukatumye ubuzima bwanjye bwose iyo mbuze umuntu akubwiza nari sinzi icyo wakora ngo umwunguremo ntakibaho kimwe nari namenye mu kigero gihagije bibiri na cumi na gatanu nibwo njye naje gutangira umurimo hano mu Rwanda twigeze kohereza benshi gukorera i Burundi ngo baze gutangira barananirwa ba mbere aba kabiri ni benshi nagiye mvugana nabo birabananira ariko Imana ikabivuga cyane wewe aho nsiye noneho tuza muri kiriya gihe habayeho krize abantu bava Burundi baravuga baraza tuje muri krize kiriya gihe ubundi navaga yoza mu biterane hano za resitoresheni za bivande za fosfera za zayoni za hehahehe nyinshi cyane narazaga rimwe na rimwe hamusa ufite imbaraga zose zaba iz'umwuka zaba izo abantu zaba iz'icyubahiro uko abantu babyita ubona nyine umuntu yagize abambaraga ifite nyine rero hanyuma yaba n'amafaranga ibyo ngiho itorero ryacu ryari rikomeye gica bitatu birenga na magana arindwi bicaye ku rusengero tuza gusatura atatu mu mugi kugira ngo bagabanuke tucicaruke kuri wacu dusaturange mu mugi ngo bagabanuke icyo gihe aho usubyana imbaraga nke amafaranga yivuga mu kibati yawe hanyuma noneho icyo gihe ngiye muri ubwo buryo bugasobanutse ugiye gutangira umurimo w'Imana ugiye gutangira kubera iki Imana yari yarambwiye igihe nasengeye kwa Boso intumwa ni muri bibiri na kari na gatandatu yewe nibwo na gatandatu inyigisho za teolojia apostolike iyobowe n'abanyawusitaraliya bamba imyaka ibiri yo kwiga inyigisho turaziga birangiye nyuma y'izo nyigisho ba
baza kunsengera gituma kuko twaze kukanye Burundi bandegera amakuru mu passport impano yawe uri inkuma nta nakamwe gakuraga mu passport ibyo numvaga byose ari bimwe ariko ngiye muri izo nyigisho niho naje gutandukanya imihamagaro uburyo itandukanye itadahuye baransengera muri icyo gihe ntangira gukorera amavuta ya apostoli imana imbwira iki irambwira ngo mbugize intumwa iyo mubyutse uzabwiriza umubyutse n'ibindi bibi kristo ni umubyutse nibwo butuma bwiriza n'ibitabo bya mbere nanditse n'ibyo nanditse hanyuma ngeze mu rwanda numva hari abatwana bavuga ku mubyutse imana yavuze ku rwanda kihagera ndahavajya gukorera kuri ngoma mu matorero yacu icyo gihe ni urumva twavuye hariya twahunze ndahamaze igihe n'igihe kuri ngoma mu matorero yacu ndagarutse njye kubwiriza restoration y'impamaza iminsi niba ari ibyumweru bingahe imana yambwiye kujya mu masengesho kugira icyo gukora fata intege byarusha mu masengesho niba amasengesho arusha arambwira ngo ariko icyo gihe famiye yanjye iyo badeside bari bakiri bujumbura bataraza nibyo waje mbere bamaze kudesida kujya ko tujya kuba muri amerika ababidufasha byose byakozwe famiye abana madamu noneho ababidufashaga kubera habaye ikibazo kandi kizwi ku buryo amaradiyo sitade zabivuzeho abantu rero babifashamo bahita baraza ibyo ntazi niba bibereye kuri ngombwa babwira madamu utabana ayo bose n'abo wareze bose akubitamo batangiye kubashakira ibi byose biratungana amafaranga n'ibigihugu bya amerika bakampamagara bakambwira aho bigeze ndiyarusha imanga yambwira ngo hagarika byose ntabyo bya amerika ntayo bigeze kubwira n'umunsi umwe njyewe ndavuga ko uzajya aho nakubwiye kandi hari umubyutsi none ngehe imana yambwira ati jya mu rwanda i kigali ariho ujya kuba mutangire gutegereza umubyutsi no kumusengera kuko umubyutsi buzahembura aka karere bugahembura afurika isoko iri mu rwanda abanyarwanda bavuga ngo haleluya vuba tubyutse afurika nibuka ko ari ibintu bitatu imana yambwiye ubyutse ko ari mu rwanda rugomba guhera icya kabiri yambwiye irambwira ngo genda utange itorero i kigali inyereka n'inzu ya etaje n'amakaro y'umweru n'amadirishya uko yari ameze nashakishije umujyi wose kugeza ngeze muri ya etaje ngeze mu nibuka ya madirishya nibuka bya bindi ngo njye kubasa nyirayo koperative yari ifite baravuga ati hamaze gusaba abantu batandatu ngaba barabangira ndavuga ati munyandike nanjye mu wa kane baranyandika ngo arangize ntangiye kumuvugisha ntarayimukira ntarengeje ko numva neza mbese uri izihe wari kuba kuri yutube wowe icyo gihe ari kuri bibiri na cumi na gatanu kuko njye nayigiyeho kera zabibi guhera muri bibiri na rimwe bibiri na kabiri uzasangayo ibihimba n'indirimbo zanjye zose za kera zibisirimba igihe wabisohoye bishyira bikwiza isi bishyira ku magazine abantu bari banze ntabwo ariyo bajya mbona izina abari urivuga ntararivuga ntabwo yateye ngo niyo uzakorera ni ngewe niba ari wowe aba bose ndabasibye ujye kwishyura utangire uhakorere byarangiriye anakuraho niba ari ibihumbi magana abiri ku yo basaba niba ari wowe aha no icyo imana yari yakivuze ivuze umubyutse icya gatatu yambaye icyo kirambira ngo u rwanda ngo ni igihugu cy'uburuhukiro icy'abarushe bose mu karere no muri afurika bazajya baruhukiramo
yazanye kuzaya bamugesigira abana banyu haleluya intambara imana bashaka ho bemamo kurwanya ibyaha no kumanura icyubahiro cy'imana imbaraga sumisha imaze kumvira babwira ni makuru rero mutazi hano hagiyemera mwe babandi kandi ubuhanuzi bwake bw'abagabo b'imana muri iki gihugu bwabo bwakumbyutse nabo ugahita uhura na Yesu mu isoko ngo neza ngo akampepe
neza usanga yashuhije abantu arababwira amayerekwa y'ibyo azarota sanga aho nagiye kwigisha nawe niwe ubashije imbere baba abiyumva turangije aho tugiye kutwakirira dusigaranye gato ndamubaza cya yereko wabimbwira mbwira Yesu wo ute numara ubwira amayereko ugira ko ngo nuge no guhanurira abantu cyangwa mbwira ibintu uri kubabonaho ngo ndangize arambwira ngo apostle ngo nukuriye urabona wa Yesu bajya batubereka kuri filime ngo urye neza ngo tuze guhura nawe mu isoko cyangwa no muri gare nyabugogo twara kuri kusura ndababwira toke tukuvange ngo nukuza gutanga uwo ni umudayimoni ntabwo ari Kristo wahuye nawe ninde wakubwiye ko ibyo ashusho ari mu nzu umuzungu hariya niba ari umwongereza niba ari umukisi nibuka niwe urambwira ko Yesu yakweretse mu ijuru aho yiyeretse bo abiyereka mu buryo badahangara kumureba bakikubita hasi nk'abaraga wararabye nyabwo bo muhuye ngo yabo yarambwiye nanjye ndamukwete ku munsi Yesu uwo ntabwo ari Yesu ngo nanjye ndamubwira ati mbabwire ngende intumwa namaze kumenya ko n'ayo mayereka ugira si amayereka ahubwo ni imyuka wakuriyemo igikorana nawe itarakuvaho ukagira ngo ngo ni iby'Imana uzayigabemo nta bintu by'imyuka wabayeho arambwira ngo mama wa mama we ngo yari umupfumu ukomeye ngo na nyina yabijyagamo ngo niwe yanatwayeyo ngo abe ari we bagiraho ibihango bene ibintu bene babigukoze ntabwo warotaga ubona ubwenge ukisanga kuva icyo gihe natangiye kuza ryama nkabona nagiye ahubwo ntaho byaruye bikubabesheje abantu tugiye mu rusengero ukizwe ibyo yerekwa ari fenome tuzongera kugira ibibona keretse igihe imana izongera ku izindi bantu naramusengeye bidahasa araraba mu kanya arabyuka ashima imana ko imana imubohoye kuva uwo munsi ntiyongeye kurota n'ibyo ikintu rero kindi kiri kunezeza muri iki cyumweru ni uko Antoine Rutayisire agiye kuva mu nshingano za pasitora hanyuma tumwakire muri apostolika yinjire mu muhamagaro wa apostolika kuko n'ubundi niwe yakoraga by'ukuri hano yakoraga nk'umushumba ariko mu gihugu akora mu buryo muri apostolika ubu noneho hagiye gusigara apostolike yonyine gusa pastorale niyo iba ihagaze kandi aho ndavuze ko imana ishimye ahangane n'uko ibimenyetso by'ubuvuzi bwavuzwe bashaje bigomba kugaragara akihimereye aha uvuge ngo haleluya imyaka 30 ahimereye imyaka yo guhangana no kubona revival yamurutse mu gihugu abwiriza amatorero yose n'abera bose hanyuma byose ibyo biroroshye rwose igihe avuze bwa mbere ko kuko ari hafi kuzasezera twari aha ihoteli iri aha munsi Hilton nibwo nahise kukubwira ati Imana ishimwe mwaba pasitori mwese igicaniro cy'umubyutsi muhite mwipanga buri wese ajya mupangira icyumweru cye rwose namupangira icyumweru cye azabwirize narangiza mumuha amaturo y'icyo cyumweru atahe aje kurunga ikindi kimwe ikindi bindi bimutumire ajye muri apostoli kuko n'impano ijyanye muri we murahari tuvuge ngo haleluya kandi mbona imvura yaguye ubwatsi burakubera ngo ni igihugu cyose gitoshye
tanga wana turi kugenda dushorera na twandi tutayisire n'abandi peshi na batamu benshi kazi kuntu hanyuma kujya turi kugenda abari kutabwira ngo somera twandi tutayisire dushorera ngeri ku ruhande musomere Yosuwa cumi na gatatu ngo mbyuke kugira abatamu tuyambwe musomere tutayisire Yosuwa cumi na gatatu nshakira bibiliya tujye muri Yosuwa ngo tujyeyo usanga haravuga iki harabambwe Yosuwa ashaje ageze mu zabukuru Uwiteka aramubwira ati hasigaye urashaje ugeze mu zabukuru ariko hasigaye ibihugu byinshi cyane bikwiriye guhindurwa bikwiriye kugira gute karafatwa n'umuco wa kirisito iyo yose ni imisozi igitegereje batwaranye ngo bayihagarareho tugende turitsinda twese hanyuma tubagarurire umwami yesu bitari ibyo tugiye kuba generasiyo igiye kuba iy'abanye imbaraga n'ababayeho mu bihe byiza ariko tukazavaho dusize ubuhenebere bw'itorero rya kirisito mu gihugu no ubundi gihe cyose iyo habaye abanyembaraga mu mwuka bajya kunanirwa no gusaza batakibishoboye bamaze kugira amatsinda afatika barubatse urufatiro rukomeye rw'abazahagarara mu myanya yabo ndashima imana ko hari urubyiruko rwinshi ugenda wumva ubona abavuga benshi njyewe numva ko heza ikora benshi bakunda kubimbwira najyaga mutanga akiyoboye bino bintu byose amatorero menshi yo mu gihugu cyane benshi kandi ngiye benda kumutumira abantu barigaga kumuca gusa nayo iyo impamvu kuko twifuza gutumira ngo tugatumira ngo na kanoni ngo twamuronka ngiyo nyine ngo none ndamuronka ntimuhamagarwa kubera ko bafite ihahamuka ni uko se bamuhamagaye ngo usubire ngo mwitabararira araturika rero kuri telefone sinzabwira neza ndabona kuri se ntavuge mu kindi atoya maze umwaka mpamagara abandi bakozi b'imana ntabo ariko banze kunyitaho tunguwe no kubona mpamagaye igasona kabiri kuganyitaho araturika rero arabanza kuko nta kindi wamfasha icyo ukoze cyonyine kiruhuye umutima wawe abana bato bamuhamagara bakavuga abonahaye nimero bose baramutumye kandi bose barabitaho hari n'abarusha n'abasabari za amerika na heri kandi yabagize bamubwiye nabwo iyo mbona bamugaragize urabibutse basaba nimero bene ibyo ntibigaragaze umuntu uzi ko turi gukorera ku gihe kibaze kidafite umwanya wo gutakaza tugomba gukora mama tugakora ijoro tuzi ko ni ibintu bibi igihe cyacu tugikoreshe neza icya kabiri tumenye imbere yacu hari amakamba reka mbabwire aka kamba twese twaje mu isi muri misiyo ari imana yatwohereje urabyemera ko abari mu isi bose ari imana yabohereje icyo muracemeye niba mucemeye mpanika amaboko ndabibona muremera ko twaje ari imana itwohereje kandi hari imishyira yatuma itwohereza bari kukwegere kuyigeze imishyira yakohereje ntikubigeze aha abagiye muri misiyo bagenda kuri tegeko ariko iyo misiranyi abatagaruwe na abakoze misiyo neza abayikoze neza benshi bohereza ibaruwa invitasiyo ntibahamagaza bahabwa invitasiyo yo kuza mu birori no gushimirwa ko bakoze neza abandi bose mu isi hari icyiciro cy'abazahabwa invitasiyo ibakuye
akura misi ko bakoze neza ibyo bakoze hari abandi bazava misi bahawe ibaruwa ya convocation atari invitation nabi akura abantu misi invitation cyangwa se abakoze neza ni invitation ngo baje kuruhuka no guhembwa ku byo bakoze abakoze nabi murabizi na uko bagenda murakuzi iherezo ryabo murabizi ikindi navuga ni iki Antoine namukundiye icyo gihe ntangiye agatoni nabibwiye abakozi b'Imana bose tuziranye mu karere n'abari za Amerika ngiye gutanga imbaraga baraseka barambwiye ati bihagarike ibirimo umuntu watangiye mwe mwatangiye itorero mukagera mu bihumbi bine ugatangira yandi hirya no hino akagera mu bihumbi mu magana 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 none nyuma y'imyaka uratangira bishoboka byihorere urebe irindi torero wisi bamwe bahita banambikiramo bamwe bakambwira wagiyeze restoration bakaguha biro nabo bagukorera abandi bakanyohereza zayoni abandi bakanyohereza ko twakubonye i Remera mu giporoso wagiye i Remera ukicariraho basi bakwishuri bajya guhembayo kwishura akazukabaho ibintu bene ibyo naho ibyo gutangira ntibishoboka imana yambwiye ngo ngire ngutangire igitangaza nashatse abanyembaraga bose nzi ngo bamfashe guhagurutsa uyu murimo no kunshigikira nta n'umwe waje rwose kanoni twamenyanye nyuma y'abantu ngo mubwire arambwira tubwira iminsi ushaka icyumweru cyo gutangiza itorero ngerizomeza dutangira yaraje twakibanyemo hari mu kwa karindwi 2015 ndavuga ati uyu mugabo wemeke aje ate madamu yarambwiye ati shanga uyu mupasitori muzima n'umuntu gusa nawe sinzi rwose niba ubonera umukozi w'imana ufite umuhamagaro n'umutwaro wa kirisito aravuga ati nimba ndi mu gitorero rikomeye turiya dutangiye ejo bundi tuzaba tungana n'ibinyobora ngo nisirika zari iki bazansize ikindi ariko nareka gufasha abandi ariko mu gutangiye itorero nta n'umwe wasabwe kumenya kugufasha ntawe hari n'abo nabwira ngo gukubita igiterane hanyuma nshaka izina gusa abazakirwa bose uzaba ufite izina n'ibuca mu itorero abo mbese ngo ni abapasitori benshi n'abapotere bamwe barasengeye natangiriye nkamubwira ngo itorero riravutse aho nakoze igiterane hakurya magana ane shaka izina ejo mu gitondo tuzita itorero bwacu akazaza ni izina nkamusiga mu mushumba wawe ubu ni amatorero ateye ubwoba akoko nicyo gituma reka ngo nabyirengagize icyo kintu cyakozeho mu buryo budasanzwe ikindi cyakozeho muri korona na zo abakozi b'imana mu bicyara ntituri benshi dutabarane inzara irabaye abakozi b'imana badashya kuko benshi batangiye kuburara harabanyandikiye hari uwigeze kunyohereza ifoto y'umugore we n'abana be batatu umukuru afite imyaka 9 ubundi buri munsi na kabiri arambwira ngo abo bantu nkweretse ntibafite icyo bararira nijoro sinzi aho nerekera uwabimbwira ari uwa gatatu namenye ubundi atuye bambwiye ko bagiye kumva hanze cyagihe cya lockdown bagiye kunta hanze inzu ndabigenze ngo mbone biranze kubita ku rubuga dutabarane nk'abakozi b'imana abantu b'abakozi b'imana baticwa n'inzara duhare abakifita kandi tubikore baba batangira kwandika ngo tubikore abandi ngo babanyandikira ntibamamagara ngo biragoye urumva se ngabo tubafite amatorero babarizwamo ngo niba ari ADEPR ngo iyo ADEPR imurebye ngo niba ari INEP iyo ngiyo imurebye kurinda hato abinyandikira
kila muri ya mirabo ngo mare tukugana na Antoine arambira ngo kubitaho liste tubikora babyumva tugende tugaburira abantu b'Imana badapfa kubitaho yajya kubitaho yiwe n'abandi bakubitaho dutangira twagaburiye imiryango y'abapasiteri imiryango irenga 60 kugeza korona ishize tukamuha stock y'ukwezi abandi tubishurira amazu kugeza ku kwezi gushize hari uwo twishyura ibihumbi 300 yari amazemo iminsi atishura bagiye kumuta hanze kuko imirimo yakoraga yahagaze muri korona niwe muntu numvaga ko abyumva akabishyigikira mu buryo bwose ndavuga ati rwose nta kintu gishizamo kumenya umuhamagaro mu mibiri yabo reka mbabwire nabi nta mpano y'Imana ibaho itanga ari impano ya paruwasi munyumve neza impano y'Imana itanze impano ni impano y'ubwami igomba gusenguza ubwami bw'Imana aho buri hose nta yusabo n'Imana itanga niba ari pasiteri ni pasiteri mu mubiri wa Kristo iyo miryango izijya kuvuga bakabura icyo bavuga ikindi gitangaza atwanagira n'ubwenge bwinshi bwinshi pe hari bamwe ok hari abantu benshi kugira ngo ahishurirwe ikintu cyo gukora bisaba ngo aryame arote abandi basiga ngo azasiga ya 40 ngo yereke ariko bakaba abandi bahita babirota bahagaze ku mpande niba ari mu bitabo nanditse navuze ko abanyafurika wahuye nacyo cyo gukunda inzozi zo mu bitotsi zo mu iroro ariko abahanga n'abakomeye bateye imbere barota bahagaze ntibarota bahwereye kandi ugasanga abanyafurika twemera inzozi zo mu bitotsi kugira ngo Imana irinde kurotesha nuko izi kuba ntakuranye wananiwe gutekereza habona unaniwe kugira amayere kugenda kugeza ubwo uzahwera bizabigusubiza abahanga barota bahagaze bagenda kimurare wa perezida wa repubulika anyura ahandi agahita avuga ngo aha hantu kuko hataba ibintu ngo hashyirwe ibinini nta rosa umuntu ugera ku muhanda gusa agahita arota ibigomba kuhaba Imana ishaka barota bahagaze ntikunda barota bapfuye mu nama tuvuganye gato gusa nyuma y'ibi Antoine ahita aravuga ngo kuki iyo dushi aposo wateguye uburyo kigicaniro tugashyiraho ikigega kizajya kigoboka abakozi b'imana tukareka kotizashobereza kijyeho ufite ibibazo we aze ashaka aze duhunika amafaranga muri banki yacu y'ibicano kredi abadafite ipoteke icyo bapoteke aze ya konti yacu imubere ipoteke hanyuma bamuhereze ajya yishyura kugira ngo tuzahe n'abandi nibimunanira ukwezi kumunaniye tukumwishyuriremo aho kuvuga ngo tujye tukufasha buri munsi twamufasha kuko ibintu bihambaye ubu niyo mushinga uhari twari turinze ngo ajye muri retirete ikigega tugishyireho mu izina rya Yesu kuko abapasiteri bose baracemeye hari n'abari amerika bahise banyandikira utekereje ikintu gikomeye kuko avuga ngo twagakoze umukameramene wo ku gicaniro arabikodinga abishyiraho ngo abikubite kuri YouTube abapasiteri b'amerika aranyandikira turabizi mukoze ikintu kidasanzwe ati rwose nanjye nzajya mbaterera mbashiriremo nshyire mu kuboko kwanjye kandi nibona n'abandi babafasha nyumvira igitekerezo kije mu cyo gusa reka mana ya reka ndekera ejo tuzatsumurira ejo munyemereye tuvuge ngo haleluya pahora aravuga ngo narwanye intambara nziza nari nzi ibyo kwizera ibisigaye mbikiwe ikamba
yose